Mana yanjye, mfite umugabo hariya arandembeje, nta kintu akinkorera. Umva rero ngo ubwire, ayo uyu munsi nituyabona nyine ibijama ni biza, bya bindi bya byo kwigira umuntu ugize mbabarire ntujyane nyine bose nyine, nanjye mba ngeneye n'ifungo. Ntacyo bitwaye. Noneho ngewe uno munsi, bitewe n'uko umugabo wanjye yagiye mu ijob, noneho ubu ngubu mana ndaba naguye horo ya danger. Nze ngusure. Bitwaye iki? Ahubwo igiciro wahora kibarira ko rangaye, ngewe umuntu utaramera senga nisikora ari ukubaca amafaranga make ubwo. Ibihumbi. Sha, ni make ariko da ntacyo bitwaye. Weho nyine mbese n'ubundi wowe uri umuntu nyine w'umukobwa uri aho ngaho, njye ndi umumama ndubatse, ningira Imana nkabona umugabo uza, niyo yaba ari na 30, bitewe n'uko umugabo wanjye mw'iyi minsi nawe uhari, sha turakubitana imyubiko mana nanjye ku buryo ndumva None se ngubaza, umugabo wawe ntabwo aguhahira? Aramahira, ikibazo ntabwo tubana, ari mu kazi, ajya agenda agatanga nko kuwa gatandatu, urumva rero sha akora mu kazi ka leta. Birumvikana. Okay, narebe nyine katugende turebe ko twabona ration. Ntacyo bitwaye nyine. Yarabaye indendekazi izamuka nk'idarapo, dore ikamyo zirara yo kwinyinyirira kabisa. Wallahi dore keke, wallahi imeze bite se? Wallahi man, imeze bite se? Wallahi ni amahoro, ni amahudu kabisa. Urandirira di, wallahi bandira, wallahi nose nangahe man? Make cyane, none urumva ari menshi. Wallahi man, 50 sindi kugura ikiro cy'inyama hano, wallahi. Okay, niba utabishaka wanagenda. Segisa zanjye nge. Segisa. Twikomereze. Se ni amafaranga. Hasi nangwe ndi kumva kino kiri guhenda, wallahi. Sha cyakorera. Ubu nari mwiza, nanaguhereza inoti yanjye y'inseke, wallahi ntanate nayigutamo, wallahi. Man, inseke ni make, cyakora bamereza nk'inseke nk'eshanu. Umva wallahi, inseke zingahe? Eshanu. Umva wallahi, wowe tuba tukuvuye nangahe se, wallahi? Nyine nakubwiye kuri bumereze sengani, ntukamba akaba Gusa wakitonda ariko petit. Utarishyura ntabwo Wakitonda ariko nyine mbwiye man, basi tugende kwa Mpereza wallahi. 50, urampereza 50, nakubwiye ko uranka bakaba wanjye. Wallahi ngondebera, wallahi dore wallahi wambwira, wallahi ngewe tukijyanira, wallahi ni ukuri pe twameze nabi, wallahi. None nakubwiye. Wallahi yabaye ndende, wallahi wallahi ahubwo ngewe twajya tunabijyamo niyo twajya tunaganira ukambwira amafaranga yo nguhereza, na niwe nashimye, wallahi nuko. Okay, nari Guhereza niba angahe nawe wallahi? ufite gahunda tubijyemo. Ngiyo, wallahi urandurira di, angahe man? Nyine tugendere, uramereza 25 nayo. 25, wallahi kangoreza ikiveni cyanjye, wallahi ni ukuri, wallahi. Aya man, shyira ibyo bitanu. Nawe ngawe mva wallahi n'abandi kumva nabo bari nabaye gutambuka wallahi. Ubwo bave baje kutureba, sha nawe. None ngo ubizishuka man nyine. Umva nyine mutware, genda. Gahunda nyine. Genda utambaye 50 ntaho nanjye. Gahunda nyine ni gahunda nyine, sibyo? Mbwire nyine. Nyine waba waza nka saa 8. Wallahi ko ngi nibonetse, wallahi ni ukuri kabisa ko ngishaka, wallahi nasi. Ah, abagabo buri gihe muba mugishaka. Wowe ntabwo ari kuvuga ni buri gihe nyine. Nyine okay, ni aho ugoweho ube waje uyazanye yose 25, noneho uze tubikore, ndanagutekera no kureka massage. Wallahi nta nukuntekera, ndahita ngongeza 5, wallahi. Nari ndamwongeza 5 nyine, wowe tugahuze rimwe, aze nikoze amahuzi nyine tuhita tugahuza twese. Ntacyo bitwaye. Dore wallahi wowe uhagazeho, wallahi 5 cyane kitavuna cyane, wallahi. Ntabwo Imana twajya. singi ndakijyana ndakivanaho ngija. Genda rero. God have mercy upon us. I don't want peace. Muri kugira ute? Guteza iki? Mbona nta kintu mucuruza? Ko ndi kubona Ahubwo se nawe mucuruza ko mucuruza. byakomeye nyine. Inyanya, itomati, iki byaba biri mu rugo? Biri hano. Biraza. Mumu man. Ngo nimungurishe, mugurisha iki? Ni make nyine. Iki? Wamubwire. Mubwire vuba buragira. Ni ibihumbi. Eh? Ibihumbi. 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 Nibyo muri gucuruza cyangwa ni igiciro Oya, cyabyo? ni igiciro. Amubwira ibyo ari byo rero nanjye nigurire. Mubwira ariko se warabiyobewe uri kuza wayagaye uri guhinda icyo ugiye gushaka kirahari. Kirahari nyine. Kende icyo ngetse cyaba ari cyo ra? Icyo nyine. Okay ntacyo. Ni bijyanye n'iki? Ni imyumbiko? Ni ukubita imyumbiko mu mwana yanjye n'imbeba zikavuga. Niba ari byo ni sawa. Okay. Sasa naringiye mu kazi ariko ntari niba hari uri ready. Nose mbona ari wowe mwiza se sawa. Angahe se? Sengani. Igice cya se? Naniyo nayabura. Igiceri kimwe. Ushatse kuvuga iki? You think say they why? Sengani. Arigara ko ku 50,000. 50,000? Ariko murama n'inka yo gucyura. Mbese igiceri cya sengani kingana kiri mu mushoko. Njyewe mbaye 50,000 kwibyo. Arega mu mushoko niho hariho 500, 300 rero intanganaga ari mu mushoko. Nararya. None ubwo njyewe ndavunagurika ntangwishyura. Ayo mafaranga yose. Utekera urarya uzike abantu barakora ka massage arakuririmba ako nagiye murekura koko mugapfuka mugahabwa. Arandirimbira muri senkani zanjye. Ukuntu byamukomera. Ariko mwaratubonye koko. Okay. Inoti ya 600 urayifata. This man. Igendere ntabwo nayakora. Ibi bintu by'uracyura ntabireba. Ibi by'uracyura sinkani. Amafaranga yose. Aho ni ngaho ni mu mushoko. Rero twe ntabwo turi mu mushoko. Abantu bishe nabi ubwo senkani ni kumarana umwaka ariko. Warakoye se? Mu munsi umwe bikarangira. Amuzenda cyubitse senkani ku munsi umwe. Umwe. Wowe wananiye. Wowe nangaye ibyo niba none yajya kwikubitira imyibuka kubuza ukuntu yari yarabaye ndende. Naranyibukije. Nangaye we. 80. Ubuna 80. Senkani 80. Ariko ako mutanga n'imodoka zo kugendamo. Gabanya abantu umuntu abari ifitiwe neza. Bikomereza urugendo genda nta gahunda ufite. Nta gahunda mfite. Ubwo buriya murimo kunjira amazi tu. None se wari uratanga? Yewe nivuye inyuma nge nayo ubunyobwa mwene matebura ntabwo nge naguhaye amafaranga yose ngo kugira bigende bite. Harimo iki? None se wari uratanga? Uransigira iki mbese? Reka ni umuntu gusigarana gusa wabwira. Bwira make wananze ibintu. Uri kuniza. Tugende uramereza 30. Ko konti yose waba uyividewo yose. 30 niba bitari ibyo ndanagiye. 30 ku gitsina sha ntacyo. Kave gupfusha nyine. Umuntu aba amaze imyaka ingahe? Base ndarumva n'ukuntu kimeze. Bansi. Kwendikira ndebe. Bansi uri kunsabaye rero. Banzi yimereze wawe. Ibyanjye byose ni ukugura. Ibyanjye byose no kukureba ni ukwishyura. Ampaye nga data. Ntabwo ngiye ndi kubyumva. Hindukira ndebe. Ako hindukira yinirukira. Mereza ya first one. Okay ntacyo. God have mercy. Ndaba ndakureba mu buriri. Areka ndabwire ngiye ndakora mana yanjye. Bo 1000 cya avance. Ngo iki? 1000 cya avance. Mu 30,000 ge utangamo avance 1000. Yesu mpaye ikiburo. Ntabwo ndebye se? Ntabwo ndebye. Ndakurebye. Nanjye wandebye ni. None ndaguhobeye. Niba ari gucyo nanjye wandebye nishyure. Nubundi sinagaravuje kundeba. Uzakundeba. Pansa 1000 wawe. Mubamo hagira ngo nagahene muri kuduha. Kira ngarurira. Yari hera. Ariko yiko. Nagwa kuri phone. Umva rero nyine none ntago mpaye. Ako mbwira isaha ryari njyewe ni iminota ingahe ubundi bikava mu nzira. Uze kuja saa 8. Saa 8? Saa 8. Sanga iminota ingahe? Saa 8 zuzuye ube wagifite. N'amasegonda angahe? Aha, ni amasegonda zuzuye. Sawa, gahunda ni gahunda. Yego. Umbeshya nawe urabizi. Ntari. Ewa, nimugeri yaza. Sawa nyine. Mba namba yawe taza kundi manga. Urukandagira 8. 40. 90. 82. 58. Sawa. Abuna. Bizi. Uyu munsi byaraburijwe nyine kambe nguretse mbe nitaye nshakira ahandi. Sha nari bitu nyine nanjye kaze nje gukora ibyo bariya tuvuganye nyine ubwo turasubira. Apostle, we hear of this.